Oya se. Mubyeyi. Yego, ndananje ndi kubona inzoka yamwizinzeho yari yaribye inka twe twanarayibuze. None turi kubona iri kuboneka. Hariya ndi kureba se. Ni hariya ndi kubona ari akagabo kambaye imyenda y'umukara. Ibyinka. Yego da. None se ko ndeba mwatinye kuhegera se bya? Ntago wakwegera hari ahantu hari ziriya nzokara. Se uruvuga baratinya. Kamera Akada. Ziraryana se ni binini. Ni binini. Aho ari abamfatira ubwo bushobozi bakaba bufite bamumfatira. Nawe uri umuturage wa hano. None urabona ko mwatinye kuhegera se ngo mujye kureba uriya mujura. Nese nahegereza ngufu kwa nazo mfite niyo biriya bintu ndi kumubonana ko byaneye ubwoba kenze niba hari abahanga bahari bakabafasha iranka baka. Muzeyi. Muraho. Muraho neza. None se genze bitanga. Wapa abajura bahanga batuzogorje baratumaze. Inka yacu dore turayifashe. Murayifashe. Turayifashe. None se iyi nka ni inzoka ko ndeba inzoka zirangaye ni inka. Izi nzoka twitabaje umuganga. Tumaze kwitabaza umuganga. Haravuga ati muhumbure ati ngenda muzana n'inzoka zanjye zimufate. None se uyu mubyeyi uri imbere ko ashaka kwegera hari kandi abandi batiye. Uyu mubyeyi inka ni yacu ni yanjye. Ni umugore wanjye. Batwiba. Umva ukuntu byagenze. Nje banyibye inka ejo bundi bamajije kuyinyiba nibwo mama mbona nimero kuri YouTube mbamamagaye iki umuganga kuri iyo nimero arambwira ati inka yawe urayibona 21,000 arambwira ngo indi tuzabivugana inka yawe bayizanye mu kiraro umujura nuwo ati ikintu namuhaye nuko inzoka zamwiziho nico kimenyetso ubwo ngubwo ndi guhamagara muganga bambwira ukuntu biragenda ariko ntago biravamo ntago yanaducika. Umva se uwo muganga wahamagaye se biraza kugenda bite? Umuganga niwe tugiye kubaza kuko nimero ye ndayifite. Ubwo ngo niwe ndabaza numva ukuntu bimeze ariko ntabyashoboka. Oya ndayifite ngiyi katumuhamagara. Nkuko muri kubireba rero muri kubona ndi mu mihanda yo mu cyaro hano nkuko muri kureba abaturage bahuriye cameraman nafashe andebesheza haruguru hari abantu benshi bahuriye nanjye nifuje kubaza ngo se hano habaye iki ntago ndi bujye muri intro kugira ngo banze cameraman nkurikira Yego mana yego meze neza yego. None se hano habaye iki kwenda mwashungere? Natwe turi kubibona gutya. Turi kubibona gutya ari habaye iki? Ni umuntu wibye inka none yambaye inzoka. Ari inzoka mwizingewe? Oya se. Mubyeyi. Yego ndananje ndi kubona inzoka yamwizinzeho yari yaribye inka twe twanarayibuze. None turi kubona iri kuboneka. Hariya ndi kureba se. Ni hariya ndi kubona ari akagabo kambaye imyenda y'umukara. Ibyinka. Yego da. None se ko ndeba mwatinye kuhegera se bya? Ntago wakwegera hari ahantu hari ziriya nzokara. Se uruvuga baratinya. Akada. Ziraryana se ni binini. Ni binini. Aho ari abamfatira ubwo bushobozi bakaba bufite bamumfatira. Nawe uri umuturage wa hano. None urabona ko mwatinye kuhegera se ngo mujye kureba uriya mujura. Nese nahegereza ngufu kwa nazo mfite niyo biriya bintu ndi kumubonana ko byaneye ubwoba kenze niba hari abahanga bahari bakabafasha iranka baka. Reka mpigere nirebe kamera wangera nanjye kugira ngo njye kwireba ibyo ari byo niza kugira. Nese mwamperekeje mukantinyura byibuze. Mumperekeze muze muntinyure. Se kwirukanka cya kamera ujya imbere ujya imbere. Ese abangaba ko bazegereye nka data. Kamera Kamera egera. Mai nka data. Kamera egera. Mbega ibi. Muzeyi. Muraho. Muraho neza. None se genze bitanga. Wapa abajura bahanga batuzogorje baratumaze. Inka yacu dore turayifashe. Murayifashe. Turayifashe. None se iyi nka ni inzoka ko ndeba inzoka zirangaye ni inka. Izi nzoka twitabaje umuganga. Tumaze kwitabaza umuganga. Haravuga ati muhumbure ati ngenda muzana n'inzoka zanjye zimufate. None se uyu mubyeyi uri imbere ko ashaka kwegera hari kandi abandi batiye. Uyu mubyeyi inka ni yacu ni yanjye. Umugore wawe? Ni umugore wanjye. Batwiba. Umva ukuntu byagenze. Nje banyibye inka ejo bundi bamajije kuyinyiba, nibwo mama mbona nimero kuri YouTube, mbamamagaye iki umuganga kuri iyo nimero arambwira ati inka yawe urayibona. 21,000 arambwira ngo indi tuzabivugana. Inka yawe bayizanye mu kiraro, umujura n'uwo ati ikintu namuhaye ni ukuba inzoka zamwiziho, nicyo kimenyetso. Ubwo ngubwo ndi guhamagara muganga bambwira ukuntu biragenda, ariko ntago biravamo, ntago yanaducika. Umva se uwo muganga wahamagaye se biraza kugenda bite? Umuganga niwe tugiye kubaza kuko nimero ye ndayifite. Ubwo ngo niwe ndabaza numva ukuntu bimeze, ariko ntabyashoboka. Oya ndayifite ngiyi katumuhamagara. Oya baratwibye baratumaze. Cameraman. Yesu we. Ntago byashoboka. No hejuru. Cameraman. Toka tatani. Oya navuze yuko bamuzinga inzoka wenda zimwizirikaho n'abantu bose babibone, babona ukuntu abantu bibaga. Dore uyu ni we ndi guhamagara. Oya ntago twabivamo. Katari kumfata sikana, katari kumfata muganga ngo akahinda abantu bagiraga. Nza twongere. Buriya bari muri byinshi. Aba bantu bari inyuma yanjye ko batinye kuhegera. Ntago bahegera na ziranze. Iteye ubwoba, ziteye ubwoba. Uwo ni muganga ndi guhamagara. Yesu we, Satani. Ese mwe mumaze iminsi ingahe mwarayibuze? Tumaze iminsi 3. Twarayibuze. Twarabyutse dusanga nayo. Uwo muganga se mwamubyiwe niki? Twamubonye kuri YouTube. Tuba turabyibutsa ubwenya busubiye ku gihe, dushakisha nimero ze, tuba turazibonye. Nibwo twamuhamagaraga ati ni 21 ibindi tukazabivugana inka yawe wayibonye. Mba ndabikoze ntago ari kuyifata, ariko arayifata pe. Oya nayo ni makeya nukuri turamwongera muganga. Oya nu ego mama rero turamuha amafaranga ashaka, amafaranga rwose ashaka, ariko ikimenyetso cyabonetse. Ese ko atari kwitaba muganga? Uyu muganga ari mu biki kandira? Ibintu birakaze ndagaje. Turava dute? Kuvana ubwo ukuntu ziramukuvaho ntago zanamuvaho nizishaka. Muganga ari mu biki se kandi? Yesu we mana yanjye. Ibintu hejuru muki. Hase uyu muganga se ko atitaba telefone cyafite akazi kenshi. Ni akazi kenshi bagafite kuko kubona ibingi byari byarananiranye, ariko biri gushoboka. No kumubona twe twamugoye. Kumugendaho kamera. Yesu we. Iragiye. Banki murya. Zimukomeze. Yesu we. Muganga baye iki se kandi? Yesu we. Iciyemo. Atari kwitabaza se amaherezo yibaraba ya. Amaherezo yabyo ntago biravamo. Yes. Dore ukuntu yizinga. Zimukomeze. Ese ko atitaba. Ntago byagenze bite? Atitaba byagenze bite? Baba we. Oya ntago twabivamo. Muganga aranitaba rwose. Ntago arimo yitaba. Uzi umuntu urakuvurira ukabona ibyawe byose. Allo? Yes, allo. Muganga rwose bya bindi wambwiye byakunze, yanka yanyu ndayibonye aho. Zamwizinzeho. Zamwizinzeho sinzi n'ukuntu ziramuvaho, simbizi zamunzanye n'inka yanyu nayibonye. Kugira umuntu ukubita inzoka cyangwa umukubita. Hanyuma si wari watanze amafaranga 75,000. Ni 75. Hanyuma ayo mafaranga ugiye kongera utange ibya 150 wari wasigayemo, nari nakubwiye ko uratanga inkibonetse. Yego. Hanyuma iyo nimero niyo urayashyiraho. Hanyuma ugiye gufata ibishyimbo, impeke 3. Yego. Nurangiza ubimujugunyeho, si inka yawe washakaga yonyine. Ni inka yanje. Ni ukuvuga ngo waba wibwe mu nzu, waba wibwe ibiki, ibyo waba wibwe byose bagutoboreye inzu, hari uburwayi ufite, hari uwakurogeye, hari umuntu ushaka no guhanisha, haba umuntu nabi cyangwa ukugendaho, wahita umpamagara cyangwa wari ufite ikibazo ukamuha iyo nimero, yaba ari mu mahanga, waba uri muri Amerika, waba uri Tanzania, igihugu cyose waba urimo, yaba uri muri Suwede, njyewe ndaguhanira. Sinabigusobanuriye byose. Muga nanjye naje kwifatira inkuru. Ese ibi bintu uba wakoze utarahangaha bikaba gutya? Njyewe aho waba uri hose, umuntu iyo yibwe bitewe n'icyo yibwe, hari uwishyura ko hari uwishyura 75, biterwa n'icyo aho wibwiye umuntu ngo nagenda afotora ikiraro bakwema iyo nka, mubwira ko amasaha 2 agomba gutegereza umujura. Abari nibwo muyibonye se? None niba mubonye umujura, wowe uri kumbaza ninde turi kuvugana? Jewe ni Kiroso, mbonye nsanze hano bahuriye nanjye nza kwifatira inkuru. Okay, ngiye rwose nta kibazo, umuntu uwo ari we wese unkeneye ampamagara kuri nimero 079 86 75 45 8, 079 86 75 45 8. Unkeneye aho ari hose turamufasha, haba muri Amerika, haba Tanzania, haba Malawi, Sudani, aho uri hose imbaraga za ba sogokuru na ba sogokuruza zirahagera tukagufasha. Iyo ndi gusoza none sira muvaho bugenze bite? Kanza n'ibishimbo ari iwanje. Kagomba gufata ibishyimbo. Simbuka muvozongere zimanukire, kuko aho ngaho yanyuze mu icyo kintu, aho ngaho babumbira amatafari, niho bayinyujije bari bagiye kuyigurisha, umuntu w'umutunzi bamwe bazigura. None se aramwegera? Aramwegera. Arabimujugunyaho, si ngombwa niba ari gutinya, naje uko abantu ari gutinya inzoka nabimujugunyaho zirahita zimurekura. Bagenda simbajye inyuma, simbajye inyuma, ndaguma. Kamerama muga nimero zawe wazitanze, ibindi reka mbanze nikurikirane ndebe ko zimurekura koko. Sawa sawa, murakoze. Bazimujugunyeho nta kibazo, zirahita zimuvaho zigende. Sawa, reka umva muganga nese mumujugunye ibishyimbo ko ndeba zitagiye kumurekura, ko zitangiye kumurekura. Muganga yaratubwiye, ko yaratubwiye ye ko tumujugunye ibishyimbo 3 ngo ziramuvaho. Kamerama zitangiye kumurekura, rebesha kamera hariya, zitangiye kumurekura. Toka satani. Yesu, zitangiye kumurekura. Uzongeresha nese we ibi ni ibiki? Oya, bari bajogoroje, bari batumereye nabi. Ibishimbo ni ukwirwa hari gupfumura amazu. Niyo mpamvu twavuze ngo turaje gushaka umuganga, niyo mpamvu iyi nimero nayifashe. Okay, kamerama zitangiye kumurekura, Yesu. Baba we bamuzandire. Nitezamure izimbure kwazi katujya mwakabyara. Zamure kwe. Kamerama do. Yesu we, ikiganiro gishaka nditaye singiye kuzarikwa.